Ni sawa. Umeze neza? Yego, meze neza. Tegereje umuntu se? Oya, kubera? Nyine urabona umukobwa mwiza iyo ahagaze ku muhanda, abantu benshi nyine bamwitaho, ntanjye ndimo. Nta muntu ntegereje. So, utegereje bisi? Yego. Nakunze umusatsi wawe. Yego. Kera koze. Hari ukuntu nyine nturutse hariya ruguru nza ndeba, mvuga noneho reka nkwegere musuhuze mbe niba ntawe. Okay, nta kibazo. Okay. Witwa nde se? Nitwa B. Hmm? Nitwa B. Bana A na E. Yego. Ufite izina ryiza. Murakoze. Wowe witwa nde? Nanjye nitwa Dave. Oh, nawe ufite izina ryiza. Ashati. Urumva ko ari amahirwe Dave na B bahuye mu nzira. Ese urumva bitajyanye? Ndumva wihuse. So wampa nimero yawe se tukajya tuvugana, niba ntacyo bitwaye nyine wenda tuzanamenyane kurushaho. Baka ka mwanya. Ke, zamubereze nta kibazo. Nta kibazo mwese ngenda. B. Ntacyo. Ubwo mbonye nimero buriya ndaza kukuvugisha. Sawa, nta kibazo. Bye. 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 Uze kwibuka umpamagare. Ndaguhamagara. Sawa. Ayigize ingarani, umuntu ntakibona aho akandagira. Shamana, ariko Mana yanjye we, hano nabyo ni ibibazo abantu bandara. Yanyenda yose yambabariye ibyaha atumanira. Izi nkwi nazo ntizibwira. Yewe, si ukunyangiriza rwose, u Rwanda rwarihaye. Yewe Mariya! Ego dasi, ruraho wa? Wowe wivugisha. Yewe, ni ibibazo, baranyangirije imyumbati bayimaze, murabona nta nakumbati na mba. Izina ryawe. Ni ukurandura bavunira ibiti hejuru. Navuze nti reka nze ntore izi nkwi njya kuzicana zidapfa ubusa. Ibi ntabwo wabicana ngo uzahishe, Mariya. Yego. Niko. Ma. Yewe, ubu imyumbati bararandaguje. Uraho? Uraho neza? Aha nahese Mariya, nako dansi. Mvuye haruguru kureba ibijumba byanjye, yewe. Yewe, nanjye byarancanze, nimba babona ko nta mugabo ngira. Yewe, bangize uko bashaka, Oya dore sha, imyumbati umugabo uramufite. barayivunira. Mariya, humura. Ariko Umugabo. Mana, Tadeyo wanjye, reba igihe amaze iyo. Kumva nyine ndabaye nkigere yongeye gusaba akazi, barambwira bati twereke ibyo wize, urumva. Ariko nyine kubera ko bakubwiza hari ikintu nize nyine, natetse imitwe, nteka imitwe, nteka imitwe ngo ndebe ko byanyemerera, ariko baravuga bati reka da. Reba n'akazi mba ngahombye gutyo, ariko wumve ngo nari nakishyizemo ko namaze kukabona. None se ni gute wajya gusaba akazi karenze utarize? Ubundi niko biba bigomba kugenda. Buriya umugabo wawe wenda azagira amahirwe, ariko burangiye ikintu nakubwira, aho kugira ngo ukomeze wicirwe n'ibibazo gutya, ureba nta nka mukigira, yewe n'uduhe n'umugabo wawe yaratugurishije, abana mu ishuri birirwa babiri. Yatugurishije avuga ngo agiye i Kigali, iyo za Kigali gushaka amafaranga. Ngaho reba igihe amaze. Wabona. Dore abaturage n'utwumbati mba nahinze ngo abana banjye babeho, natwo baba bato. Umva rero nkubwire, Mariya, umva nkubwire, nkugire inama. Ngenge numva ngo iyo za Kigali, iyo umuntu agiye afite ubushake bwo gukora abona amafaranga pe. Iyo ugiye ntiwigire umusinzi, ntiwigire indaya, Aha data. usambane. Se Tadeyo wanjye. Kandi wibuke yuko uriya mugabo mbere yuko agushaka akakwandagaza gutya, wari ufite n'udushuri twawe. Ugeze i Kigali rero wakorera amafaranga ukazakira, urumva, n'abana bawe ukabahindurira ubuzima, Ndamenya bagasubira ko mu ari ishuri. Iyo za Kigali se ko numvise ngo haba abakobwa b'ibizungerezi? Ubu njyewe Ugira ngo Mariyana ni ukuri wirirwa mu umugabo yafashe iyi myumbati. nzobe yawe akayicuyisha, ugira ngo ugeze i Kigali ukisiga ntiwajya. Ni ukwihangira imirimo ugakora n'ikiyede. Ariko nawe nyumvira mu kiyede, aho gufotora iyo foto Dave nikoreye itafari ngo ndi mu kiyede. None se nyine ko utize, uba ugomba gufata akazi ko hasi ugahera hejuru nta Ku buryo najya gukora ikiyede? Eh. Njye ndimo ndesipegita ikibazo cyawe nawe mu kiyede. Uko bigenda. Se wowe naguha nimero yanjye wibi cyangwa naguhamagaye, ndaguha nimero yanjye nguhamagare? Nari ngiye kuguhamagara. Umpamagara ryari? Reba amasaha ashize utarampamagara. Nyine nari ngiye kuguhamagara. Nyine se nyine iki? Njye naguhaye phone, uzaba nimye amanimero yanjye ukuntu bangana? Nta soni ukaza ukunyeka nimero iyo ubyihorera se? Nyine urumva nta minota myinshi isi ishize, nyine nari Ariko ibyo ni ibiki ujya kumbwira ngo iminota myinshi ishize? Ndagiye, ngera aho ngiye ndagaruka, warangiza ukambwira ngo ntabwo urampamagara, warangiza ukambwira ngo wari ugiye kumpamagara. Wowe ninde ukubwiye ngo uvuge? Iyo utanze nimero ni ngombwa ngo baguhamagare. Wese ninde urwaye ijambo? Oya, mugomba kumuvugira. Umuvugire nkande? Ntamuvugire. Eh, reka karahaguruka. Ni inshuti yawe. Umva bro, ukivanga muri couple. Ngo couple? Couple nyine, nta n'isoni. Ariko reka nkubaze datsi, uranyushya, uraha ibitari byawe, urabihinga, ureza ibishyimbo, ufite imitiba y'ibishyimbo, ufite imitiba y'ibigori, uranyushya ngo njye kuba umugore mu mujyi wa Kigali, mbuze iki se? Wagerageza Mfite imirimo. ukanyumva koko. Ariko se ndakunda ntudatsi ko Tadeyo yantaye, mfate abana banjye mbateye se, ndabashinganisha abana se, ndabasigira? Ariko abana bawe barakuze, begeye hejuru. Umva nkubwire, wowe si gushinganishije ibintu byawe, icyo ngicyo kintu cyonyine ntibisabye ubishinganishe. Ndabishinganisha kuri? Ubishinganishe mu buyobozi, ubabwire ati dore ibintu byanjye nibigira ikintu biba rwose, aha ngaha nzashinga urubanza rwurane. Abana bawe bamaze kwegera hejuru, bamwe bazi no gushabika bakagira uturimo bakora, uri kumva? Hano mu cyaro nubwo rwose umuntu agera aho akakubitwa akamera gute, ariko ntabwo umuntu abura, arajya no munsi y'urugo. Nani iyo za Kigali ko numva ngo nta munsi y'urugo bagira dansira, najya nkicwa n'inzara? Oya, ntabwo uzicwa Ese n'inzara. Tadeyo yaba yaragezeyo agashaka undi mugore, ukaba unyoshya ngo nohohe njye kumureba, ndajya Ntabwo ndajya nkubwiye mu ngo rugo ujye rw'abantu. kumureba, ngishaka yuko ujya kwishakira amafaranga. Ndabahe nta muntu nzi iyo za Kigali usibye Tadeyo, nawe sinzi iyo atuye, ni ukugenda nkubwire, nyoboza nkazagera kuri Tadeyo. Umva nkubwire, we kugira amariko ukaba ufite nk'udushuri, wa mugore witwa Mukamana wepfira mu kabande, uramuzi, uramwibuka umugore? Ufite Ndamwibutse. umugabo w'umusinzi w'igikara gutyo ukuntu. Ndamwibuka, yitwaga Rufonse. Rufonse. Yapfa mu gishanga. Urakoze cyane. Uriya mugore nawe ntiyari ameze nk'aho agiye gusara, birirwa bamwiba, nta kigori kimara kabiri mu murima. None ubu yarakize, yagiye za Kigali. Abize za Kigali. Abiyo za Kigali, umugabo we asigaye yirirwa amuhamagara ati ngurira urwagwa. Dansi kutambwiye wayo we akora None iki iyo rero- za Kigali? Ariko urya mugore ari ikizungereza. Ubu uzi ahantu Mukamana ageze? Yabaye umukiriya za Kigali, afite amazu, afite amamodoka, kandi nawe yagiye akora ubuyaya nk'uko bivuga, ariko kubera udushuri duke yari afite. Ariko dansi Uzi inzobe afite? Uzi ukuntu ameze? None uri aha Ndibutse. ngaha Dansi, ndibutse. Uri gutema ibiti by'imyumbati. Dansi we, ndibutse. Umva nkubwire, hari nomero Tadeyo yampaye ejo bundi, aherutse kwikubita agashyi ampamagara ku nomero yo ku kagari. Ngo nzamuhamagareho y'umuntu bakoraniye za Kigali. Nomero nazanditse ku gapapuro, ariko sindi bukabure, kaba kari aho nabitse ibyangombwa. Ndakareba mpamagare ngiyo za Kigali, mbanze nshakishe Tadeyo. Naho siniyumva ukuntu naba umuyaya dufite imirima nk'iyi. Ntugira telefone? Ndayifite, nayisize mu rugo. Tugende duce iwanyu, mfate ako gapapuro duhamagare Tadeyo. Nta kibazo rwose, nta kibazo rwose. Izi nkwi zanjye se ndazisiga? Oya, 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 zirazihorere, ntabwo zaguhishiriza ibiryo. Ahubwo umva, ibibazo ntibikagutera nawe ngo witere. Ariko mari niko buriya. Erega Tadeyo ndara nikunje, ni ukwikunda kunja ntiwarura. Ihangane. None se abagore batagira abagabo ntibabaho? Ubu ugiye Erega Tadeyo ikintu twarabanye. ngusabye. Tadeyo naramukunze, ni ukwikunja mu buriri. Tadeyo yarantaye, sinzi niba yarabonye n'abagore iyo za Kigali. Ndaha ndagu Mana yanjye. Dore imyumbati, ntubona uko bayigize? Baravunagura, baravuna. None se kuzi Ntibazi ko no nawe gukora. Kirasongwa, wagerageje ukivana muri ibyo bibazo koko? Ibibazo biragutera nawe Njye ukitera. ndumva najya Kigali, ariko Tadeyo nzamubona agenge. Umva, Tadeyo agenge. Mariya, tugende kuguha udukwi uteka, ibindi turabivuga. Tugende turebe ko twabona utwo dukwi. Chéri, ntabyo azi. None ukuntu kampagurukanye, mfasha kweri, mfasha baba, nagukosora jya ntuzamenyera wagashinze, nta n'isoni. Ubundi wowe niwe ujya kuneza buno bukobwa, ujya kuneza buno bakobwa, wagiye kunyaka nimero zo kubika. Nise ko ari umuturanyi. Umuturanyi se mu biki? Ajya kwiva mu bintu byanjye nawe mu nzira zijye. Twamutumiye. Ko nari ngiye kuguha. Umpamagara iki? Kubera icyo utampamagaye guhera kare, nkarinda nigarukira agiye muri karitsiye yanjye? Kubera icyo utahise umpamagara ahubwo? Ko nari ndimo ndabyibuka. Ubyibuka se gute bwashira amasaha 3 yose, 4 utarampamagara? Mpamagara, gira vuba. Mpamagara, gira vuba, mpamagara. Mpamagara, mpamagara. Nta n'isoni. Mujye mufata ibintu mubasha gusiporuta we tansiyo. Nari ngiye kuguhamagara nubona. Mpamagara! Ubona ko no ku izina nanditseho B. Ibyo byo kwitwa be utigeze umpamagara nta kintu bimariye. Mpamagara, gira vuba. Oui. Alo? Wibigeze? Ni byiza. Undi se kare kose wigiraga make? Kare kose iyo umpamagara. Nyine ndaguhamagaye. None chéri, umeze neza? Meze neza. None chéri, uragushonje? Nari nshonje mbere utaraza. Okay, naje rero. Sibyo? Nga tugiye gusangira ramushi, tuganire nyine, tujye guteka. Sibyo? Sibyo? Sibyo bébé? Sibyo? Nibyo. Ngaho mabizu rero. Mabizu. Eh? Si ubwo ntabwo wumva? Mwe. Mabizu neza. Mwe. Iyindi. Ni iyindi? Mwe. Mwa. Sawa chéri. Chéri, tugenda, ariko se kumbona utameze neza. Tugende, tugende. Sha, igiye kuboneka sha. Tadeyo! Hey! Akira telefone, wa mugabo wo mu cyaro araguhamagaye. Ngo iki? Wa mugabo wo mu cyaro araguhamagaye. Izina ry'Imana. Cyane. Hello. Muraho, muraho. Ariko se ubu hasiga mbese hashize igihe kinini koko? Erega mba ndi mu kazi, ubu umenye ko mba naraje guhaha. I Nyamirambo neza, i Nyamirambo. Ahantu bakinira umupira nyine. Iyi chance yacu niho iri aho ngaho neza, wahageze rwose ntabwo wanyobera. Naho nga. Sha, ishizemo umuriro ariko nari mbimubwiye. Umudamu wanjye ni uko telefone yasizemo, ariko ndahamubwiye. Mwana yo, mwana wamwejeje ese ko nyatse kongera akazi? Ariko ndahamubwiye, ntabwo azayo, ntabwo yayobe. Ntabwo yayoba. Umugore wanjye, umva sha. Weragise, akira telefone yawe. Mwavuganye? Yo, ndamubwiye. Sawa sawa.